Kuri ubu amajwi y'abagabo bagaragaza ko bahohoterwa n'abo bashakanye mu buryo butandukanye, uko iminsi ihita agenda arushaho kumvikana. Bahaye ubutamwa biyongereraho na ngenda. Nta mugabo ugifite ijambo, umugabo yabaye roshiye. Ugize ngo iki? Nta mugabo ugifite ijambo, umugabo yabaye roshiye. Ni imbwa, ni iki? Iyi ni imbwa nyine. Andeba nicaye nk'uko nicaye aha ngaha, umupira wari wabaye, ankubita inshyi eshatu. Na n'ubu ugu gutwi k'uruhande rumwe ntabwo kumva. Gasubiremo ako kantu. Na n'ubu ugu gutwi k'uruhande rumwe ntabwo kumva. Nuko kino gihe umugabo aravuga ati barakujyana. Iri hohoterwa abagabo benshi bavuga ko basanga riterwa no kuba hari abagore bumvise nabi intego za politiki y'uburinganire, bituma bamwe babuha igisobanuro cyo kwigaranzura abagabo. Abagore bahawe ijambo, bahawe intebe, aho kugira ngo bayicareho uko bayihagararaho. Gasubiremo ako kantu. Aho kugira ngo bayicareho uko bayihagararaho. Ntiwamubwira ngo mesera kenda imesere, nawe ufite amaboko. Nta mugabo ufite uburenganzira, ndagapfa. Jana nahukanye nabi aho nagera mu mfuruka ngana gutya, mfite imyaka 55, hanyuma nkaba ndari iwacu. Umugabo ureze umugore bamuhindura umusazi, babona ko umugabo ari we mubi. Iyo umuteye ingingo ikamufata, ahita akubita amarira hasi. Papa yagira ngo aravuze, mama agatera hejuru, mama yakica papa kuko papa ye ni umunyantege nke. Njyewe nigurira igitenge, nigurira isuka, imbwa yirukiye ku kabari buri gitondo, buri kigoroba. Ibyo avuga arabesha, arabesha, ibyo avuga arabesha, kandi ngenda narangije. Uziko bikaze. Jesus, je vous salue Marie Dodi. Ku ifu y'ibigori cyangwa imvange mu mpumuro n'uburyohe butagereranywa, Uji Tamu ni imbera bose.